Uyu munsi n'iki gitondo twuzuye umunezero, je n'umuryango, wo gushima Imana ku mirimo n'ibitangaza Imana yadukoreye. Ibyo Imana yakoze ni byinshi, ntabwo wabasha kubivuga ngo ubivuge umunsi umwe, kuko byanditse muri rwa rukundo rumwe inyanja zibaye wino zitabasha kwandika, ndetse n'ibyatsi byo ku misozi ubizanye ukabigira amakaramu ntibibashe kubimara. Ijuru ngo ryaba impapuro, naryo ntibyandikweho urukundo rwayo. Dushimye Imana rero ku murimo Imana yadukoreye wiyongera ku yindi mirimo Imana yadukoreye, haleluya, wo kuduhereza umwana. Imana yaduhaye umwana, iduha umwana mwiza, umwana w'umukobwa. Abakobwa murabizi bakunda kuba beza, sibyo se? Abakobwa ba beza. Imana rero yampaye umwana mwiza w'umukobwa yiyongera ku bandi bana Imana yari yarampaye b'abahungu n'abakobwa. Niyo mpamvu duhagaze ahantu muri kino gitondo dushima Imana. Reka nsabe nyir'ubwite agire icyo atubwira ku mirimo n'ibitangaza Imana yakoze. Haleluya! Haleluya! Shimiye Imana wa Data wa twese, Imana yatuzigamye, Imana yaturinze, Imana yarandinze, irandinda nkifite imitwaro. Imana impaguruka amahoro, ngenda ku iseta mbaye amahoro. Ni ukuri ndayishimiye Imana yo mu ijuru ibyumve. Nkaba ndabashimiye mwese, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kuko mwambaye hafi. Mana we, sinabona uko nabivuga, sinari nzi ko munkunda bingana gutya. Mwarankunze, munyereka urukundo, mwarangwaje. Ni ukuri sinabona uko nabashimira. Ni ukuri mwavuze ubutumwa aho ntuye, abantu bose baravuga ati: "Ahantu uyu muntu asengera bagira urukundo." Imana yo mu ijuru ibahezagire umugisha, n'abandi muze mubibakorere nk'uko mwabinkoreye. Ni ukuri ndabashimiye cyane cyane, Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibyumve. Murazi yuko umubyeyi iyo avuye ku iseta agirwa n'abantu bamugarukiraho cyane. Mwangarukiyeho, ni ukuri ndishima. Murabona ko ngarutse mfise akabaraga. Hanyuma rero ndabashima cyane cyane bano babyeyi barangwaje cyane mu gihe mutari bwangereho kwa muganga. Murabizi bigoye ababyeyi. Ni ukuri ndabashimiye, ni ukuri mubyumve. Imana yo mu ijuru ibahezagire. Imana yo mu ijuru sifise icyo nayiha, ariko ntiyakira amashimwe kuko niyo akwiriye. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Kubera umwanya ntabwo turi buvuge twese, ibyo tuzabitegurira ikindi gihe. Wenda tuzaba twakoze igiterane cyo gushima Imana, aho umuntu ashobora kuvuga umunsi wose ko cyitwa giterane. Mwakoze cyane rero, itorero, mwaradusengeye, mudufasha muri buri kimwe. Murabibona umubyeyi agarutse yarabyibushye kurenga uko ya ibi ni bya bikoma, ni ya masoda, ni za nyama mwamugemurira byatumye agaruka yarabyibushye. Mwarakoze cyane rero, Uwiteka abaha umugisha. Izina ry'umwana bamwita Irakaza Ayive Berari, niwe Imana yaduhaye. Tugiye kuririmba rero, turirimbana na korale Jehova Nisi, twiririmbira akaririmbo kivugira ngo agacukura icyo Imana igacakanza. Haleluya! Amena. Imana ibaha umugisha. Twasaba abari ku buhanga bw'ibyuma bagatangira bakadushyiramo ka music, tukagira uko tubigenza. Muraguma ntabwo mugenda, muraguma muri kora.